bakunzi ba Defensha TV reka mbasuhuze bifurize kukubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye nkaba nagira ngo mbibutse ko ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa gatanu muri uyu mwaka umuheza nguni muzi witwa Nkusi Uwimana Agnes yabeshyeye urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa ko yakorewe iyicarubozo rishingiye ku gitsina nk'uko mwabyumvise ubu nkaba ngeze kuri headquarter y'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa nkaba ngiye kubonana n'umuvugizi w'uru rwego kugira ngo aduhe ukuri guhabanye n'ikinyoma cy'uyu mugore witwa Nkusi Uwimana Agnes mudahwema kumva tudahwema no kubereka mu nkuru zacu za buri munsi ubwo rero mu kanya gatoya murakira umuvugizi wa RCS maze atugezeho uko kuri mwahishwe n'uyu muheza nguni twakiriye umuvugizi wa RCS ngira ngo asuhuze abadukurikiye anabibwire muri rusange murakoze cyane The Future TV kuduha uyu mwanya ngo tuganire namwe mbere na mbere nk'uko munsabye kwibwira abadukurikiye nitwa Senior Superintendent of Prison Peri Gakwaya Uwera abandi umuvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS ese process yo gusura ubundi imfungwa cyangwa umugororwa muri gereza igenda ite ihera ikagarukira murakoze cyane nk'uko muzi ko gereza si ahantu buri wese ashatse agenda akinjira uko ashatse uko bigenda umuntu akiza navuga ko dufite gate nk'ebyiri aho yinjirira bwa mbere hari abantu baba bategereje kubakira hari abagabo basaka abagabo bagenzi babo hakaba abagore basaka abagore bagenzi babo mu by'ukuri iyo uje kuri gereza nk'uko mpora mbibabwira abantu bose hari igihe ushobora kuza witwaje ibintu bitemewe ku magereza rero niyo mpamvu abagore basaka abagore kugira ngo ejo umugore atazavuga ati nasatswe n'umugabo kandi mu mategeko mpuzamahanga nicyo bivuga ntabwo umugore yasakwa n'umugabo cyangwa ngo umugabo asakwe n'umugore rero niyo mpamvu tubikora gutyo abaje gusura iyo bahageze hari ukubanza kureba umwirondoro wawe ko wiyandikishije kuzaza gusura ese uje gusura byose tukabireba kugira ngo isura rigende neza ni muri urwo rwego rero buri wese uje gusura ntabwo tuvuga ngo uyu nguyu n'uyu wenda warukomoje ku muntu ku giti cye ariko isurwa uko rigenda muri rusange nuko abagore bahari gusaka abagore abagabo bahari gusaka abagabo kubera ko tutaba twizeye neza hari n'abaza bambaye amasaha ayo masaha atemewe hari abaza bashobora kuba bafite ibyuma byakomeretse abantu hari abaza ashobora kuba yitwaje intwaro niyo mpamvu gusaka tutakwemerera ko wakwinjira muri gereza utabanje gusakwa ni ngombwa bahagomba kubaho gusakwa basakirwa ntabwo ari ku karubanda hari inyubako zabugenewe inyubako isakirwamo abagore n'inyubako isakirwamo abagabo rero abantu bose ariko haba hari abantu barenze umwe yaba basakwa baba bari ku murongo n'abasaka baba bahari atari umuntu umwe mu by'ukuri rero ibyo urumva ko tutakwemera yuko umuntu yakwinjira mu nyubako za gereza adasatswe abantu bose barasakwa kimwe kugira aho bategerereza abantu babasura ubwo rero iyo umaze gusakwa ku irembo ukinjira urakomeza nibyo nakubwira ngo hari nka gate ebyiri iyindi gate yo ni ukureba ko hari ushobora kuza akaba yatirisha akagira ikindi kintu yinjira nabo ntabwo dusaka cyane icyo gihe werekana indangamuntu bakabibona ko waciye ku irembo koko ugakomeza ukagera ahasurirwa rero ahasurirwa baba bicaye cyane cyane muri bino bihe nubwo covid mu by'ukuri isa n'iyarangiye ariko irahari twirinda ko abantu bakwanduzanya buri wese hagati y'undi umuntu n'undi haba hari metero ebyiri nibura buri wese nawe nanone n'uwasura hakaba hari metero ibatandukanye ni muri urwo rwego rero nuko dusurisha abantu bose bakicara ni ahantu hakinguye hari open ku buri wese akareba uko isura rigenda noneho tugaruka kuri iyo tariki by'umwihariko tariki ya gatandatu Gicurasi aho Nkusi Uwimana Agnes yari yagiye gusura witwa Cyuma Hassan Dieudonné yavuze ibintu bikomeye by'uko ngo abacungagereza bashobora kuba baramukoreye iyicarubozo rishingiye ku gitsina hari ukuntu yabisobanuye ariko ukuri kwa nyako kuri icyo kintu ni ukuhe afanikiwe murakoze cyane ruti iyo tariki ya gatandatu Gicurasi nk'uko ubivuga ku
kuri gereza ya Mageragere hasuye abantu barenga 300 abagore by'umwihariko hasuye abagore 60 rero ntabwo tuvuga ngo uyu nanye suyu ni peri afite uko asakwa abagore bose basakwa kimwe sindi butinde kubya nyensi aba yavuga cyangwa ahora avuga ariko ndashaka kuvuga kubigendanye na gereza hasuye abagore 60 ese mu bagore 60 kugeza ubu sinzi niba hari undi mugore waba waragaragaje izo mbagamizi ko zamubayeho ariko sindi buvugira nyensi kuko sindi umuvugizi we sinzi impamvu yaba ari we wabivuze ariko mu by'ukuri hasuye abagore 60 muri abo bagore 60 buri wese yaraje yiyandikishije arasura arasakwa bose bagomba gusakwa nta mugore ucaho cyangwa umugabo adasatswe ibyo byo ntibishoboka rero sindi butinde ku bya nyensi cyane kuko n'ubusanzwe asanzwe avuga byinshi bitandukanye ariko nyensi yasatswe kimwe n'abandi yasatswe kimwe n'abandi banyarwanda kazi bari bahari aho byaje kugera ageze ahasurira wenda niho navugaho nanone cyuma niwe yari umufungwa yari yaje gusura ariko cyuma nk'umufungwa we yaranze avuga ko adakeneye kubonana na nyensi rero twebwe abacungagereza nta bubasha dufite bwo gutegeka umuntu ngo gusurwa ku ngufu ya ariko iyo uje kumusura ukamuhamagaza twe turamuhamagara cyuma we yariyangiye yaravuga ngo ntabwo ashaka gusurwa na nyensi kandi si ubwa mbere yaramusuye ubwa mbere yaraje aramusura barabonana ejo bundi rero ntabwo tuzi ku itariki esheshatu impamvu cyuma yanze kuko yaragiye ati ninde uje kunsura kuko tuba dufite amalisite twayatanze muri gereza buri wese nk'uko nabibabwiye hari amaradiyo arahamagara ati ruti peri yaje gusura peri ruti yaje gusura ubwo rero cyuma nawe akibona ko ari anyensi yaravuze ati ntabwo njya gusurwa na anyensi ese impamvu atanga cyuma hariya ageza ku bayobozi ba gereza ntabwo iyo impamvu yo ntabwo twe twajya kumaza ngo kuki wanze gusurwa na nyensi ni uburenganzira bw'umugororwa wese ava akagera uretse nabo hari n'undi ujya utubwira bati madamu wawe araje ati sinshaka ko ansura ntabwo rero icyo gihe wajya kumubwira ngo ya ngo urumva ko ari madamu wawe ngo jyenda gusura oya ntabwo bishoboka twebwe turamubwira ruti aje gusura agasohoka cyangwa akabyanga n'uburenganzira bwe nta kintu twakora ngo tumutegeke ngo ajye gusurwa atabishaka rero mu by'ukuri ni uko byagenze ariko mu bagore 60 sinzi impamvu anyensi ari we waba warahuye n'icyo kibazo kandi asurwa aza gusura n'abandi badamu bari bahari rero numva namwe muri abanyamakuru mushatse mwazaza gutemberayo mukabireba mukareba icyumba abagore basakirwamo mukara n'icyumba abagabo basakirwamo mu by'ukuri ntitwareka ngo umuntu uko aje yinjire muri gereza gereza ntabwo ari urusengero gereza si urugo rwawe winjira uko ushatse ni gereza nyine niyo mpamvu rero habaho gusurwa n'inzego zose no mu bihugu byose mpuzamahanga murabizi ko gusaka ari ngombwa rero nicyo nabivugaho ariko nta nubwo twari gutegeka cyuma gusurwa atabishaka hari amakuru sinzi niba mwaba muyafite muri RCS yuko anyesi ashobora kuba acuruza abagororwa kuri YouTube n'imfungwa ese ayo makuru mwaba muyafite ibyo by'ubucuruzi bwe simbizi kuri YouTube ibyo avuga ni byinshi ariko wenda kuko yafunzweho nkeka ko ariyo mpamvu akunda gereza yarafunzwe imyaka yose yamaze muri gereza igihe anakirangije arataha ariko buri gihe avuga ibintu bye ashatse ibyo gucuruza rero sinabimenya niba acuruza niba agira ate ariko twebwe icyo twavuga ni uko asabisha amafaranga abantu ngo yo gusura abantu muri gereza ibyo gihe sinabimenya kuko nta n'ayajya dufite momo pe nk'uko mpora mbivuga hari ahantu umuntu wese ushobora gusura umugororwa yohereza amafaranga ariko ntabwo ndabona nyensi wenda afite umwihariko wo kohereza menshi kuko wenda afite abagororwa benshi ashobora gusura ntayo ndabona ya nyensi wenda ngo nkubwe niyohereza nk'100,000 cyangwa icyoya niba afite uwasura amusura kimwe n'abandi ariko ibyo kuba yabacuruza abagororwa kuri YouTube ibyo gihe sinabimenya noneho nyuma y'icyo kintu cyo kuvuga ko yakorewe iyicarubozo agiye gusura cyuma bishobora gutera impungenge abandi bafitanye isano wenda na ba cyuma cyangwa se n'abandi bameze nkawe muri gereza bakagira ubwoba bwo kuza gusura abo bantu bazi ko koko uko ari ukuri kw'ibyo anyesi yatangaje nagira ngo muhumurize abo bantu cyane cyane abafitanye isano n'abo bantu bifuza kubasura bumve ko nta gikuba cyacitse
Murakoze cyane mu by'ukuri sindi buvuge ngo ndahumuriza kuko abanyarwanda aho tugeze tuzi icyo dushaka tuzi n'icyo dukora abanyarwanda kuva kera bafite ababo bafunze kandi barabasura umunsi ku munsi bo baba banaseka ibyo byose nabo barabisomarika bakaza bakati mwabonye ibi n'ibibanditse rero sindi buvuge ko ari ukubahumuriza buri munyarwanda azi uburenganzira bw'ahuva naho bugarukira kandi basura abantu babo ntawe uraza gusura ngo agire ikibazo nk'icyo cyanyensa avuga anyensi kubivuga nawe afite uburenganzira bwe sinzi impamvu abivuga afite impamvu ze bwite ntari busubiremo twe kunamutindaho ariko icyo nabwira abanyarwanda badukurikiye amabwiriza yo gusura nyuma ya COVID-19 aho yagereye mu gihugu cyacu aho gusura bisubukuriwe buri wese azi ko hari email twatanze ya buri gereza hari telefone yishyurwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa yo guterefonaho uvuga umuntu uzaza gusura kugira ngo bakwandike mu kwitegura neza kugira ngo hatagira umuntu uza gusura akaba yaburuwe cyangwa nuwe akaza kuza akabura uwaje kumusura niyo mpamvu tubasaba kwandika kugira ngo niba ahantu twateguriye abantu kwakirirwa tumenye umubare turi bwakire tutagomba kurenza 75%. Rero abanyarwanda icyo nababwira iki gihe ntabwo twarangazwa n'umuntu uvuga ibyo yishakiye kubera impamvu ze bwite twebwe ngiye nanjye aka kanya ntabasha kumenya ariko buri wese arabizi abanyarwanda babizi cyane ntabwo ari anyensi usura anyensi waza no gusura badafite icyo bapfana avuga ngo ni abanyamakuru ngo bibiki ntabwo ari umuvugizi w'abanyamakuru uko biri kose ko mbibona rero abandi baza gusura basura abantu babo nta kibazo bafite n'uwakigira niyo mpamvu ubuyobozi bwa gereza buhari buragikemura bakamufasha agasuruwe rero abanyarwanda nkeka ko igihe tugezemo abanyarwanda ni abantu basobanukiwe tuzi icyo dushaka abanyarwanda badukurikiye bazi n'umuturage utazi gusoma no kwandika ye ni nayo mpamvu twashyizeho iyo telefone yishyurwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa kugira ngo niba atazi no kwandika iyo email atelefone tumwakire n'ikindi kibazo afite rero turagikemura mu by'ukuri abanyarwanda igihe tugezemo dukwiye kumva yuko tutarangazwa n'ibihuha n'abantu bashaka kuvuga ibyo bishakiye ahubwo twe tugakomeza kureba ibyateza imbere igihugu cyacu muri rusange n'abanyarwanda murakoze cyane The Future TV namwe ndabashimiye ni byiza ko mwazajya mugira igihe ntimunaze kureba umuvugizi gusa mukanaza kuri tele nk'uko n'abandi banyamakuru bose iyo babisabye babibona kugira ngo namwe mwirebere nyiri maso yerekwa bike ibyinshi akirebera murakoze cyane namwe nshuti bakunzi ba The Future TV mwiboneye ukuri guhabanye n'ikinyoma cya Semuhanuka cyatambukijwe n'uyu mugore witwa Nkusi Uwimana Agnes mwibone ukuri kwa nyako mwiboneye ko nta yicarubuzo rishoboka rishobora gukorerwa umuntu wasuye imfungwa cyangwa se umugororwa hano kuri gereza y'Amageragere bakunzi ba The Future TV rero reka dufatanye gukomeza kwamagana ibihuha nk'ibi dufatanye kwamagana abantu bagamije gusebya no guharabika leta yacu kandi dufatanye no kwamagana abantu nka Nkusi Uwimana Agnes ukomeje gukwiza ibihuha kugira ngo mwabibonye ko byakomeje gusakara bigamije gusebya leta ariko nk'uko mubizi ntago ibinyoma nk'ibi ngibi bishobora gukuraho ukuri kwa nyako mwiboneye n'amaso yanyu mwiboneye hano kuri gereza y'Amageragere reka rero mbashimire kandi mbifurize kugubwa neza kandi dukomeze dufatanye kwamagana ibi bihuha kuko ntago tuzabyemerera ko bikomeza gutambuka nk'uko abaheza ngo nibifuza gusiga isura mbi igihugu cyacu reka mbashimire ngendero Jean Marc Ruti iyi ni The Future TV ibageragere mukore subscribe